Rwanyonga abonye ingabo za Rwabugiri zirakaye, aterega Rwabugiri ibyawe sinabikangwa, sinshobora kubikangwa. Maze rero zabonye amaraso ya shebuja zirarakara kugira ngo zice iza Rwanyonga na Rwanyonga, dore ko Rwabugiri yari afite ingabo, yari afite bene nyirabarara, bamwe bararaga ku rugo rw'undi mugabo bugaca barugize ubushingwe, akagira bene nyirakanyura kamwe kanyuraga mu ntabire bugaca iranguruye ibironge, akagira bene nyirakinywa kimwe cyanywaga uruzi bugaca rukamye. Rwanyonga rero yari ifitiye abagaragu babiri, yari afite Kayidenda agasore karasa na kidendagiza ku rugamba nk'agasize inkumi mu ruhimbi, akagira Karaveri Kayitare umwe wateranaga amacumu nk'uyaterewe. Maze Rwanyonga abonye ingabo za Rwabugiri zirakaye, aterega Rwabugiri ibyawe sinabikangwa, sinshobora kubikangwa. Maze Rwabugiri abonye ko ingabo ze ziri buhashiriye, yarazibujije ati: "Mwokanyagwa mwe, twageranwaga ntabwo twarwanaga." Ati: "Have nimusigeho." Ubwo urwo rugamba araruhosha, ariko aruhosha bitewe n'ubwoba. Rwabugira ati: "Koko Rwanyonga, ndakubonye uri umurashi, kandi koko uri umugabo ndakwemera, ariko dusigaye kimwe." Rwanyonga ati: "Ni igiti kugira ngo imihigo nyamihigo izatangire." Rwanyonga rero yarategereje igisigaye. Rwabugira ati: "Igisigaye ni ugutwara umwambi umwe rukumbi tukajya mu ishyamba, maze tugakoma inyamaswa ikavumba ukuri butanga undi kuyirasa, araba ariwe murashi w'umuhanga." Maze Rwabugiri maze rero icyo Rwabugiri yifuzaga kugira ngo bagende, nibagera mu ishyamba inyamaswa ivumbuke, Rwanyonga irase, maze asigare imbokoboko murase byanga bikunda ku gahato. Baragiye bageze mu ishyamba, Rwabugira arakomye, imbongo y'umurinda ngo iravumbuka, ati: "Ngaho ngaho Rwanyonga." Rwanyonga ati: "Banze sigutaga umuhigo kandi uri umwami nyiri u Rwanda." Ubwo Rwabugira barumiwe, abura uko abigenza, yirasana igihunga n'impumu ntiyayihamya. Rwanyonga bayahirashe umutima wasamo kabiri, ati: "Nkwice Rwanyonga rwanikekwa n'urwankotanyi." Rwabugira ni imico iri gucumbagira, yagiye gutoragura umwambi we na Rwanyonga we yamaze kuwukura mu nyamaswa. Maze Rwabugira ati: "Uri umugabo koko Rwanyonga, ndakubonye uzi kurasa." Ati: "Ngaho yikorere dutahe mwana wanjye." Rwanyonga atarega Rwabugira, burya icyo mpfa nawe nicyo nuko usuzugura ugakabya. Ati: "Inyamaswa yari kunaniye ndayishe, none kandi nyikorera igenda iri kumvira yewe Rwabugiri." Atumva rero Rwabugiri nawe yikoreye, niba utayikoreye uhamagare twayikorere, ndetse kuko afite umutwe niramuka imunaniye yitabaze na nyoko. Maze Rwabugiri yashatse uko abigenza biramuyobera, ndetse "Rwanyonga mwana wanjye, njye nawe umukuru ninde koko dusiga umuhigo kandi twari tuwubonye? Si yewe yewe Rwanyonga we." Maze Rwanyonga aramushutse, atewe Rwabugiri kumvira biruta igitambo. Ati: "Inyamaswa ndemeye nyikorere, ngaho jya imbere ngushorere." Rwabugira ati: "Nanjye sinakunda kugira ngo nshorerwe n'umwana wikoreye, maze ikimuturutse inyuma ntakimurebera." Ubwo rero yifuza. Yamubuzaga kugira ngo Rwanyonga yikorera mujye imbere, maze undi amurasa muturutse inyuma. Rwanyonga tumva rero Rwabugi ubwo bibaye amariba ni inyamaswa tuyisige, nitugera mu rugo urohereza umugaragu araza kuyifata. Maze Rwanyonga arigendeye, Rwabugiri ni imico iri gucumbagira, aragenda acumbagira. Rwanyonga yihuta amutanga mu ngo, abwiye Nyirakimana muka Rwabugira ati yewe Nyirakimana, mvurwa uyu muhigo twawubonye. Rwabugiri yayirashe arayihuje, ndayirasa ndayihamya. Maze Nyirakimana bararakaye kuko yarumvise ku mugabo we yatsinzwe n'imihigo. Ati ntabwo nagurguya ntararuha umwami nyiri u Rwanda. Rwanyonga ati maze ubwami bwanyu bwo mukangisha njyewe bukantera umujinya, inyamaswa yamunaniye ndayirasa ndayica, none ngo ntiwamburguya wa mugore we. Yagiye hejuru amucinya urushi amwongera urundi arisohokera, Nyirakimana asigara ari kurira yewe. Rwabugiri yagiye kuza asanga Nyirakimana yarize umuzigo wamuciye, ati wabaye iki Kimana? Undi ati ni Rwanyonga wankubise, ati yankoreye bya mfura mbi. Rwabugira ati humura Kimana, ntukababazwe na Rwanyonga mpari, kuko mu minota mike ndakwereka umutwe wa Rwanyonga kumbeye. Maze inyamaswa bayitumye umugaragu aragiye arayizanye, inyamaswa yayigejeje aho. Rwabugira ati ngwino Rwanyonga uyibage kandi uyigabe, uramenye ko ariho utwara inyama nyinshi kuko uri umwana, njyewe nditwarira duke. Rwanyonga ati Rwabugiriwe ibage nawe uyigabe, izo nyinshi ushaka kugira ngo ntware uzitware, uzahora utwara umutuku mwinshi, njye nzatwara amata yera menshi kwa data mugabwa mbere. Abivuga ahagaze hagati mu iranga ry'umuryango. Rwabugiri nawe yari ku nkingi y'abagabo, yarafoye arashe Rwanyonga, Rwanyonga umwambaro awuberekeye. Arawubererekeye umwambaro uragenda ugeze mu gikingi cy'irembo kimenamo kabiri, kandi cyari igikoni n'umuvumu byameze imbangikane. Rwanyonga nawe ararakaye akubitamo umuheto arafora, akora mu mutana aribwira batanaza akoze mu mirongo yibwira barankamya, arakubita Rwabugiri mu kuzibukira azibukira byantatse isuzu ry'ubugabe n'iry'ubugabo riba riragiye. Umwambi waragiye ugeze mu mbe umena igisabo cacundiraga Rwabugiri ugeze mu gikari, wica umuja mukuru wayoboraga abaja akaba mwene nyina wa Nyirakimana muka Rwabugiri. Rwabugira ubwo baburamutata, ariko mwana wanjye Rwanyonga ati iyo nja gukurasa ko nkurasa n'impuhwe za kibyeyi, burya ko mba ngira ngo ndebe ko ukimenya kuzibukira nka mbere, niyo naguhamya ko utapfa, ariko iyo waje kundaza ukandasa n'umujinya wa gisore kiti yewe Rwanyonga we. Rwanyonga tumva Rwabugiri duhiga ibyo duhigana, ibyo guhiga umpigisha kundasa simbyemeye. Maze Rwabugiri ati Rwanyonga rero icyo nifuza kugira ngo duhigire ni ikintu gikomeye. Rwanyonga ati niwe gikomereye, kuri njye ntabwo gikomeye kuko nzagikora. Rwabugira ati Rwanyonga ugize ngo iki? Rwanyonga ati ngize ngo ndisamba ntibagwe, ndikubita ntiyige, nditwaruhinda ntihwito, ndi mugara w'ingwe. Ati mvuze ngo uwafoye akarasa ntagahushe, kandi uwarivuze ntakarihore. Ati Rwabugiri ntuteze kuzandusha ubugabo, kandi ntuteze kuzandusha kurasa no kubonesha, kirazira ati yewe Rwabugiri. Rwabugira ati ngaho noneho Rwanyonga duhige dukomeze duhigire umushini kabibi kakamirongosa umushi w'itambiro na ngigani kabego kamwera n'umungore Nyiransibura. Aturamukunda nzi umushi Rwanyonga uzibera umwami nzaba umututsi mfite abakobwa babiri Nyiramutemba Shyushyu na Nyiramurobanurwa uzarongora ushaka se Rwanyonga wi. Maze Rwanyonga yewe atumva rero Rwabugiri umva nkubwiye Rwabugiri aturamukunda nzi umushi n'umushikazi we igicaniro c'inka za data muga bwa mbere uzakirimbuza ifuniheze mama uzamwambika uruhu rwene ritarabaye jewe Rwanyonga sinzongere kuzicara mu bandi bagabo sinzagira ijambo kandi sinzongere kuzakora ku muheto. Rwabugira ati nuko Rwanyonga Rwanyonga ati tabaro n'igihe cy'Rwabugira ati ni ukugenda ukitegura nawe ubundi tabaro n'ejo bundi karekare. Rwanyonga ati ndatashe ngiye kwibwira data muga bwa mbere ko twashyize agitirimuka aho Rwanyonga. Rwabugira ati ni mu mbeke ntabare Rwanyonga azasange naramutanze umushi. Rwanyonga yaragiye ageze iwabo abwiye se muga bwa mbere atumva rero data muga bwa mbere nitanze ndagutanga ibyacu ndabitanga. Isatu yabigenje ute Rwanyonga? Rwanyonga atumva data muga bwa mbere ukuntu nabigenje nahize na Rwabugiri twahigiye umushi n'umushikazi Nyiransibura navuze ko naramuka mu ntanzi ibyacu byose azabirimbura ntuzongere kuzasoma inzoga mu bagabo mama kazamwambika uruhu rw'ihene. Maze se muga bwa mbere atumva rero Rwanyonga yewe aho kugira ngo Rwabugira azakwice ngiye kugukorera ibintu kandi niyo byo birimo imitsindo ishobora kuzatuma umutsinda nimbona ubinaniwe ntuzaba ukimutsinze aho kugira ngo azakwice ndakwiyicira. Maze Rwanyonga rero yubahaga se byabuze urugero aramubwiye ati data aho kugira ngo nitwe na Rwabugiri ntubinkoresha simbikore ndemere unyice se dawe. Maze se muga bwa mbere gufata igiti cyitwa intomvu ni igiti kigira amata asharira aragitemya akereza amata ayavanga n'ay'inka yuzuza agakongora ati we aya mata Rwanyonga. Rwanyonga agize ngo arasoma yumva birarura atese data ko birura idatese mwana wanjye kandi ibyo birimo imitsindo ese igihe abagome bazabiguhuzanye yambaza se Rwanyonga yarihanganye arabinywa amaze kuzabimara isa gufatira ibishyimbo bidahiye by'imitura avanga n'amasogororo y'intama ashyiramo ibitabitabi n'ubuvunderi ashyira ku mudaho ashyira ku mbeho ati Rwanyonga ndira ibi biryo. Rwanyonga agize ngo arakoza ku rurimi yumva birarura ati data jye ntisati nicyo kimbwira ubutwari mwana wanjye. Yarabimara amaze kuzabimara isati mwana wanjye yewe Rwanyonga wi. Ati reka nguhe akayoga k'inyuruzo kururuta ibyo bintu ku mutima ugende wiryamire ibisigaye ndabikubwira mu gitondo. Yamuzaniye akayoga keza agasoma bya bintu byose yaramaze kurya biruruka n'ibyo yaramaze kunywa araryamaguye agacuho yarasinziye Rwanyonga isaraza amurambika urusyo ku maguru urundi arumugereka mu gatuza. Yaragiye inzu ayisambura hejuru arangije aramanuka arayikinga ayihera mu muryango arayitwika impande zose ati yewe Rwanyonga mwana wanjye ati byuka itabaro ryageze burya ukimara kuhava yaratabaye. Ubwo mu mbuga ashingamo intindu mu gikari ashingamo imyambi urugo rwose arusobekesha amacumu. Rwanyonga atiza ngariye gaheza, atingize nte yewe dawe yewe. Yatigishije umubiri yumva aremerewe, ati data ko ndemerewe impande zombi. Ati mwana wanjye ugiye gutabara ntitujyana, nta nini mberekeza nguha. None igihe umushi n'umushikazi barakwicara hejuru, mwana wanjye ntuzabiganzura ngo ukore ikikujyanye se Rwanyonga. Ati kinyere ku butwari rero, kera nkiri muga bwa mbere nakwitigisa, maze urwo mu gatuza nkarukubita rukagwa ku mirambizi, urwo ku maguru nkarukubita rukagwa ku musego yo haraguru y'umutwe, nkabyuka ngatabara. Yarabigize Rwanyonga abona insyo zombi zirahirimye zimuvuyeho zimaze kuzamuvaho. Ati data kinzirahiye kandi kabikinze. Ati mwana wanjye kera nkiri muga bwa mbere nzi neza ko bazagushira mu nzu bakayitwika, ese ntuzashobora kuyivamo Rwanyonga. Ati kera nkiri muga bwa mbere nasimbuka nkagwa hariya mu gisenge cy'inzu, maze ngasimbuka nkagwa mu mbuga cyangwa mu gikari, ariko ntibumbuze gutabara. Maze Rwanyonga aritunatuna akora iyo bwabaga arasimbuka, yikubise ku gisenge cy'inzu hejuru, arebye hasi mu mbuga asanga ni impinda, arebye mu gikari asanga ni imyambi. Amagara aryoha ubwo babura mutatingize ndetse dawe. Isati none se mwana wanjye kari cyo kinyere ku butwari, buriya ko bazagukorera byinshi ntahari kandi udashobora kunyiyambaza. Igihe bazagutera icumu nangwa bakakurasa umwambi, ntabwo uzawikura ngo ukomeze urwane se Rwanyonga. Ati kera rero nkiri muga bwa mbere, buriya nareba mu mbuga nangwa mu gikari ngahitamo ahanyoroheye, ariko ngasimbuka nkavunaguza nkagenda. Ati kandi uri kwikereza umwami yaratabaye Rwanyonga. Maze Rwanyonga yewe yaremeye asimbukiye rero mu mpindu, kuko nizo zari mu mbuga, aza gusimbukira mu gikari n'ubundi yari kuzenguruka akaza bimwicaye, asimbukiye hagufi impindu ziramwica bikomeye, aravunaguza arasimbuka ageze mu irembo asiti hagarara mwana wanjye wegamira igikingi cy'iburyo n'icyawe nanjye ntitukigira. Yarahagaze samushira umuti kumbe yashyira kuri za nguma yaramaze gukomereka zose zirasubiranye yewe. Ati cyo rero Rwanyonga mwana wanjye uragiye nanjye nongere nguhane, dore ibintu byose nagukoresheje wabikoze. Rwabugiri rero yaratabaye agutega abakobwa bazakuganiriza mu nzira, agutega n'ababyinnyi gukunda ibirori uzakererwa. Maze rero mwana wanjye ntibukubuze kunyura iwe kugira ngo wereke abiwe ko wagezeyo, ariko umenye ko yatabaye. Ugende Rwanyonga uzaba intwari, ariko undi muntu muzahurira mu nzira, kuko nta mubyeyi umwe nawe ibyo azaguha ntuzabyumve. Numara kuzabyumva ntabwo Rwabugira azagushobora, si yewe Rwanyonga wi. Ati utabara amahoro uzatabaruka amahoro, nguhaye ikuzo n'imbuto ndiso wakubyaye. Rwanyonga agenda yizigiye ishema n'umurego wo gutsinda, ageze kwa Rwabugira asanga Nyiratimana yateguye igicuma cyiza cy'ubuki, atenda Rwanyonga by'inzoga Rwabugira mpaye ngubu uri kumwe umutegereje ngo agiye mu gikari kwiyuhagira arangiye. Rwanyonga tumva rero wa mugore we ntabwo ari wowe urusha mama impuhwe, ntabwo ari we ukwiye kundukira umwaku kirazira. Ati navuye iwacu mama ntukire umwaku. Ati ahubwo Rwabugira wiyuhagira umubwire ngo arahekwa simpekwa, uti ngo abaye agenda uramufatira hariya ku karubanda baguhe. Ubwo Nyirakimana yari yumiwe Rwanyonga aragiye, yageze ku karubanda asanga abagabo bariyereka, asanga abakobwa barabyina. Rwanyonga ati sinkabarebe. Yaragiye Rwanyonga agiye kuzagera kuri uza asanga Rwabugiye yarambutse amato yose y'abasarara yambutsa ngo ntihakazagira uwambutsa. Kugira ngo azabanze amutange umushi, namara kuba umutanga Rwanyonga atsindwa ataburanye. Rwanyonga yahamagaye umusare, umusare ati: "Niwe Rwanyonga, umugabo uje atwaye amacumu ishumbane." Ati: "Rwabugiri yatubwiye ko tudashobora kuzakwambutsa Rwanyonga atayingize yewe." Areba hepfo, areba haraguru, areba hirya, areba hino, kiramuhera, agahinda karamufata, arababaye cyane. Rwanyonga arashavuye, abwiye umugaragu we wumva ati: "Mbe wumva ngize ngo ijye?" Undi ati: "Numvise." Undi ati: "Wumvise ngize ngo iki?" Undi ati: "Ugize ngo nintekerere ku muzibo, nziburire ku mugendo, nta munsi wa ntagisibya tunaratabara." Rwanyonga agiye kuziheba, abona uruhande rwe rw'iburyo ruturutsemo umukecuru w'imvi gusa, utakigira agasatsi na kamwe kirabura ku mutwe. Araza turabo: "Yewe mwana, ufite ishavu n'agahinda twe n'iki, yewe mwana?" Rwanyonga tumva: "Mukecuru, nayize n'umwami, none icyo nayigiye dutsinzwe tutagikoze ga mukecuru." Umukecuru atetse: "Mwana wanjye, ntiwamva agatabi ry'inywera?" Rwanyonga amuha ibibabi bibiri by'itabi. Amaze kuzabimuha, umukecuru ati: "Rwanyonga, shira impumu n'imitima, wigira ubwoba, ikikujanye uragikora." Ati: "Umuheto wenda ureba ngasanga warakoze byinshi, ku buryo n'aya mazi rero utayananirwa." Ati: "Maze ufate uruhembe rw'umuheto utambike ku mazi, amazi yo hepfo aragenda, ayo haruguru ahagarare, urambukira ku musenyi, kandi ikikujanye uragikora. Maze no kuzagaruka uzambuke uko wambutse, ariko nungera iwanyu umukobwa Rwabugira azaguha kurongora, ntukamwemere kumurongora, kuko numurongora uzamuzira se." Rwanyonga we, ubwo umukecuru arigendeye, Rwanyonga nawe yegera amazi. Maze rero yamaze kuzegera amazi, afata uruhembe rw'umuheto aratambika, amazi yo hepfo aragenda, yo haraguru arahagarara, yambukira ku musenyi. Rwanyonga yageze hariya ibushi bw'ibunyabungu, asanga umushikawe ngo yafashe Rwabugiri, yamukubise ku butaka, yamuniza agafuro kanye. Rwabugira amaso yayakanuye, ibyuya byamurenze. Umugore Nyirandibura ari kumugera ibere mu gahanga, bari hafi kumuhorahoza. Rwanyonga ati: "Ntibambona baramwica, n'ubundi ntacyo nzaba ngize mu bahungu." Aforera aho yari ageze, n'ubwo hari kure, yakoze mu mutana yibwiye abatanazi, akoze mu mirongo yibwira abarangamyamba, akora mu nkokora inkoko zirahoga. Yarawurekuye umwambi wagiye waka umuriro, wikubita muri Karagwa, wandurukana muri Nyiransibura. Umushi n'umushikazi barahimbye. Rwabugira arahaguruka ati: "Ninde untanziye umushi?" Umutwe wari wuriye igiti kugira ngo arebe ingabo za Rwabugiri cyangwa iza Rwanyonga izamwica mbere. Aramanuka atuva: "Rwabugiri, jya icyo bagufatiye, nawe kwifatira byarakunaniye." Ati: "Nta mugabo ukigana." Ati: "Umugabo ni Rwanyonga, niwe umwishe, kandi yamurashe ari kure cyane." Maze rero nguhabwa ntoya bagira Imana, Rwabugiri yibagirwa Rwanyonga mukuye, uburakari buramufashe, ngo: "Ngaho Rwanyonga we, ngo genda wibere umwami, nzibera umututsi." Rwanyonga ati: "Rwabugiri, komeza ubwami bwawe, ntabwo nakunyagisha uruhembe rw'umuheto, iyo mbishaka mba narabigize kera. Maze rero ukomeze ubwami bwawe, ntacyo bitwaye, kandi ntawe ndi kububyiganira nawe, igihe nzabushakira cyose nzabufata." Rwabugira: "Turakoze Rwanyonga, urangomore mwana wanjye, nanjye ntacyanshimisha." Ati: "Icyanshimisha ni uko mu bakobwa wanjye wahitamo urongora nkamuguha, ukambera umuku, ukambera umwana mu rugo, maze bazaramuha usimbuye, ukansimbura wari usanzwe uri mu rugo." Rwanyonga rero yibagiwe wa mugani uvuga ngo uhabwa n'uwo yahaye abagira Imana. Yari azi ko ubundi agize nawe agomba kubwiturwa. Yaratekereje ati: "Wa mukecuru ntabwo yarazi ko ndi bwicire umushingo, nimara kumwica Rwabugiri murekera ubwami." Ati: "Nicyo cyatumye njya umukobwa wa Rwabugiri." Ati: "None reka nemere murongore." Ahisemo Nyiramutemba-nshyushyu. Kera rero bajyaga kurongora, bakarongorera kwa ba sebukwe, ibyo bitaga gutangira mu ndaro. Maze Rwanyonga ageze kwa Rwabugiri, bamuhaye indabo, bamuhaye n'umukobwa. Arinjiye mu ndaro, Rwanyonga yarongoye Rwabugiri. Rero ntiyabatinye, yarabingiranye, abasanga ku buriri, akubita Rwanyonga inkota mu mutima. Rwanyonga ati: "Rwabugiri, uri ikigoryi, nta n'uwumva bungana." Ati: "Kuko iyo uza kuba umugabo ntabwo wari kunyurira, nubwo unyishe rwose unyishe unyubiriye, kandi nta mugayo utanyurira ntiwari kuzambona." Ati: "Cyakora Rwabugiri, ikintu wangaye ni kimwe yewe." Ati: "Icyo wangaye ni uko wasigara uri kwishima, uri guseka n'umugore wawe, hakarira data na mama bonyine. Uyu mukobwa wawe wamumbaye umumbaye, n'ubundi simugusigira." Ati: "Mukobwa, sinzi ukwanze, wanzwe na so wakumbaye, kandi akaza kukunsinda mu maso." Ati: "Ubu rero ibikundanye birajyanye." Inkota yarayikuye, ayikubita umukobwa, umutima wasamo kabiri. Agize ngo aratega amaboko, Rwabugiri ngo arataratamba ku mukobwa. Rwanyonga ati: "Reka nkwereke Rwabugiri ukuntu uri akagogi." Amufata ikiganza, amuca intoki eshatu, ati: "Ngukiza rurasanira, akabazarukwambura uri kurureba, uzasigara uririra mu myotsi nk'abakame. Ntuzongera kururasanira, ndetse n'ubwami ntuzongera kububyiganira, kandi utazaba ukiburwanira ku rugamba." Ati: "Ikindi nkubwiye Rwabugiri, yewe mvuye nk'abangabo, mvuye ni Rwanyonga mwene Muga bwa mbere, ndahambwa na data Muga bwa mbere. Umurambo wanjye inshuti n'abavandimwe baraza bawunamire. Mama wabyaye arandeba, abagabo barandeba, n'abagore barandeba. Ariko se kandi Rwabugiri, we mwami, ukaba ari umwami nyiri u Rwanda, kuzagwa inyuma y'igihugu, ntihazagira umenye igwiro ryawe se Rwabugiri yewe." Ati: "Njye mvuye nk'abagabo, ndahambwa n'inshuti n'umuryango, ariko wowe Rwabugiri uzagwa inyuma y'igihugu, kandi uri umwami, ntabwo uzagwa mu gihugu hagati, kirazira." Ubwo Rwanyonga umutima urarekanye, arapfuye. Rwanyonga rwanikiye nkona rwa Nkotanyi, apfanye n'umukobwa Nyiramutemba-nshyushyu wa Rwabugiri. Maze rero koko ntawashima Rwabugiri, kuko nta butwari yagize, kuko nawe yemeye kujya kureba ubwambure bw'abana. Rwanyonga nawe umuntu yamubeba kudakurikirana ngo yumvire. Iyo aza kumvira uwo mukecuru, ntabwo Rwabugiri aba yarashoboye kumubona. Ariko kandi rero yewe, iyo ashobora kwihangana uwo mukobwa akamureka, Rwabugiri ntiyari kuzamushobora, twari gukomeza rugakukuza, hasigaye twari kuzamenya intwari n'ikigwari. Icyakora uko nakurikiye naho nagarukiriye, ntabwo namenye amahere ya Rwabugiri ku buryo burambuye. Ariko kandi nasanze Rwabugiri abantu bavuga ko yaba ataraguye mu gihugu, abandi bakavuga ngo yaguye mu gihugu, abandi bakavuga hirya no hino. Nta shikizo ndabona. Niza kuzabona ishikizo ahari, wenda nzongera kurivuga mu bindi bihe bizaza. Ariko Rwanyonga na Rwabugiri igitekerezo cyabo kigarukiye aho. Rwanyonga yari intwari, yanapfuye ari intwari, kabishwe n'ikivugo cye cyabivugaga se yemwe. Rusimbi rw'umusandi, rusine rw'imfizi, nziruka rw'umuhungu, ndiborwa rw'umuhozi, ngenda nitwa Ruzira kuvuga icyago, ndetse n'icumbi cyezi kikaba icyari cyitwaga Ruzimizavuga. Ndakara ko mu ntare gakomoka mu ntwari, rwa kirangwa ikirangirire cy'amakuza n'umusore zitiganye, ntabyutse umutwe, ubwenge buramutoroka. Nasimbutse umupaka w'umuperezida, nanyemera umupadiri arambatiza, abakobwa bambonye batawe n'umusore rwishura Polineri, yasimbuka neza arakandongora. Nitwa. Yitwa Rwishura Apolineri wo kuri Busogo muri komine Mukingo, perefegitire ya Ruhengeri.